Yes, reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye, ureye munsi ya video ukandi kuri buto itukura, ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022, ni inkuru ibabaje iri kuvugwa mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, akaba ari ibintu bibabaje ndetse binateye agahinda. Nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tubabwira uko bimeze ndetse tukomeza kugenda twihanganisha abaturage bo mu karere ka Kamonyi, by'umwihariko mu murenge wa Mugina ndetse no mu murenge wa Runda, ahari kuvugwa inkuru ibabaje. Ngusabe rero ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye, ureme musa video kandi kuri buti itukura, ukore subscribe kugira ngo wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Mbere yuko tugaruka kuri inkuru iri kuvugwa mu karere ka Kamonyi, inkuru ibabaje, reka tubanze tubabwire inkuru nayo ibabaje yazindutse ivugwa mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022 mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda, mu karere ka Nyaruguru, aho umugore wasoromaga icyayi yarohamye mu mugezi ahetse umwana, bose bakaba bitabye Imana. Umugore wo mu murenge wa Kibeho mu karere ka Nyaruguru yarohamye mu mugezi w'akavuguto ahetse uruhinja rw'amezi 6, bose barapfa. Yarasanzwe atuye mu mudugudu wa Munege mu kagari ka Mpanda, umurambo ukaba wabonetse ureremba hejuru y'amazi kuri uyu wa kane ku itariki ya 24 Gashyantare 2022, kuko yari yaraje aguyemo ku itariki ya 23 Gashyantare 2022. Amakuru aturuka muri ako kagari avuga ko umurambo w'umugore wabonetse ureremba hejuru y'amazi, ariko kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ndetse no kugera ubu ngubu tubabwira ibingibi, ku itariki ya 25 Gashyantare 2022 uruhinja rukaba rutaraboneka, akaba ari ibintu bibabaje cyane. Umunyamabanga bikorwa w'akagari ka Mpanda witwa Munyaneza Redefonse akaba yabwiye ikinyamakuru Igihe dukesha inkuru ko uyu mugore yari yiriwe asoroma icyayi kuko ari akazi asanzwe akora, noneho ku mugoroba batashye anyerera ku iteme agwa mu mugezi ndetse agwanamo n'umwana. Aho uyu munyamahanga nshingwabikorwa w'akagari yagize ati, yari yiriwe asoroma icyayi noneho ku mugoroba batashye anyerera ku gateme gahari kambuka umugezi unyura hagati mu cyayi mu mudugudu wa Kigoma mu kagari ka Nyange. Abaturage basoromaga icyayi nibo batabaje kuko yaramaze gutwarwa ndetse ari kumwe n'uruhinja yarahetse. Umurambo ukaba wabonetse buke bwaho kwa kane ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022, watwawe n'amazi mu ntera ireshya na metero zirenga 100, ariko uruhinja rukaba rwaburiwe irengero. Uyu murambo w'umugore ukaba wahise ushyingurwa, ni mu gihe ubuyobozi bwihanganye nishije umuryango we wagize ibyago byo kubura umubyeyi n'umwana, aboneraho no gusaba abaturage kujya bigengesera muri ibi bihe by'imvura birinda ibiza. Ni inkuru ibabaje iri kuvugwa mu karere ka Nyaruguru, ni mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda, mu murenge wa Kibeho, aho umubyeyi yaguye mu mugezi ndetse ahetse n'uruhinja akaburirwa irengero, aho kugeza ubu ngubu uruhinja rukomeje gushakishwa. Tukaba twihanganishije umuryango waba ngaba bitabye Imana ndetse n'abubwabo, tukabifuriza iruhuko ridashira. Ni ibintu bibabaje ndetse binateye agahinda nk'uko namwe muri kugenza mubyumva. Reka dukomeze amakuru yacu tujye mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda n'ubundi, aho abantu batatu bakubiswe n'inkuba ndetse hangirika n'ibindi byinshi bitandukanye. Ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buratangaza ko inkuba yakubise abantu batatu bajyanwa kwa muganga, harimo n'umwe wo mu murenge wa Rugarika n'abandi babiri mu murenge wa Rukomo wa Rukoma, ndetse ngo hari n'ibindi bikorwa byinshi byangiritse birimo imihanda ndetse n'imyaka yariri mu murima. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Sylvie akaba avuga ko umuturage w'imyaka 21
wo mu murenge wa Rugarika ariwe wakubiswe n'inkuba ntiyamuhitana naho abandi babiri n'abana b'abanyeshuri umwe yigaga ku kigo cy'amashuri abanza cya APES n'undi yiga kuri GS Bugiri ni mu gihe mu murenge ibi bikaba bizabire mu murenge wa Rukoma ni mu karere ka Kamonyi mu ntara ya Majyepfo y'u Rwanda. Umuyobozi wa karere ka Kamonyi avuga ko izo nkuba zakubise mu mvura idasanzwe yaririmo imiyaga ndetse n'inkuba yaguye ku munsi wo kwa kane ku itariki ya 24 Gashyantare 2022 nyuma ya saa sita gusa ngo aho inkuba yakubise nta wavuga ko bizaba byatewe no kuba nta bwirinzi buhari kuko nko ku kigo cy'amashuri hari imirinda nkuba akaba rero ari byatangajwe n'umuyobozi wa karere ka Kamonyi avuga ko abantu babiri ari cyangwa se abo bantu bari mu buzima busanzwe ntawe waruri cyangwa se nta wari warenze ku mabwiriza yo kwirinda inkuba dore ko aho bari bari wavuga ko nta kindi kibazo cyari gihari icyakora ngo hagiye gushakishwa uburyo ahantu hahurira abantu benshi hakongerwa imirinda nkuba aho yagize ati abo inkuba yakubise bahungabanye bashyanwa kwa muganga tugiye gukora ibishoboka ahurira abantu benshi hashyirwe imirinda nkuba kuko twajyaga dukangurira abantu ko ahahurira abantu benshi hashyirwa imirinda nkuba ariko tugiye gukora ibishoboka ngo yongerwe hatabaho impanuka ziturutse ku nkuba. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi kandi ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi kandi buratangaza ko hari ibindi byinshi byangijwe n'imvura birimo imihanda mu mirenge ya Runza Rugarika imirimo irimo ibihingwa nk'ibigori byatwawe n'imvura ndetse n'umuyaga hari kandi biraro bihuza imirenge itandukanye byangiritse ku buryo hari aho abaturage badashobora guhahirana ndetse no kugenderana hakaba hari gukora rwa ibishoboka byose ngo hamwe abaturage barwa bafashwe mu gihe hakitaraboneka cyangwa se mu gihe ibarura rigikomeje ngo hamenyekane ibyangiritse birimo n'amazu y'abaturage. Ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi rero bukabugira inama abaturage kurushaho kuba maso muri ibi bihe by'imvura idasanzwe kugira ngo birinde impanuka ishobora guturuka kubiza byaterwa n'imvura nyinshi iri kugwa muri iyi minsi. Akaba ari inkuru ibabaje iri kuvugwa mu karere ka Kamonyi aho inkuba yakubise abantu bagera kuri batatu ariko kugeza ubu ngubu bose bakaba bari kwitabwaho n'abaganga akaba kandi hangiritse n'indi myaka yari mu murima ndetse n'amazu y'abaturage. Ni muri iki gihe cy'imvura rero aho buri wese asabwa kwitwararika ndetse abaturage bakaba basabwe kuzirika ibisenge by'amazu yabo kugira ngo hirindwe kukuba ibisenge byatwarwa n'umuyaga muri ibi bihe by'imvura. Ndagushimira cyane ngusabe niba ambere dukurikiriye umunsi wa video kandi kuri buto itukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagizeho n'andi makuru atandukanye abari kugenda acicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe.